Dukomeje kwiga inyigisho ivuga ku itorero nk'uko umuvandimwe yabivuze. Rero bavandimwe, Imana ishimwe ko yaduhaye kwiga ku itorero. Njye nibuka igihe twajyaga twicara wenda ku ruhande rwanjye n'abo twabaga turi kumwe, bamwe na bamwe duterana muri Great Joy, tukibwira itorero, tugatekereza itorero icyo icyo ari cyo, tukiha ubusobanuro bwacu nyine, itorero icyo ari cyo, uburyo rikora, imibereho yaryo, abaririmo uko bakwiriye kugenda, uburyo itorero riyoborwa, ibyo bintu byose nyine. Hakaba ubwo rwose ibyinshi nta n'igisubizo cyabyo tuzi cyangwa se tutazi, tutabasha rwose no kubimenya, bigatuma koko tutabaho nk'uko itorero rikwiriye kubaho. Hari ubwo twibwiraga yuko itorero ari inzu nini iba iriho umusaraba hejuru cyangwa iriho ibindi birango, irimo ibyuma byinshi, irimo korari nk'eshatu n'ibindi bintu bitandukanye, ku buryo nyine ibyo byabaga ari ibintu navuga bikomeza kutureshya bitubuza kwita ku cy'itorero Bibiliya ivuga ari cyo. Ndetse bikaba ubwo rwose bitumye dutekereza yuko kuba itorero, noneho itorero ry'agace bitashoboka rwose ko turigira, ahubwo igisubizo ari ugusubira mu madini tukicara ngo tukajya kubahindura. Ubwo twatekerezaga nyine tuzubaka isare ingana kuriya ryayo, tuzamanikaho umusaraba ryari, tuzakora ibi n'ibi n'ibi ngibi ryari. Ariko nyine bavandimwe, Imana ishimwe nyine yuko iduha kutiga itorero nk'uko ridefinitwa cyangwa se risobanurwa n'iyi sosiyete dutuyemo, atari rya rindi umuntu ajyayo ngo agiye gukoropa itorero, ahubwo iryo Bibiliya ivuga nyine ubwoko bw'Imana, intore zayo zo Kristo yacunguje amaraso. Rero twarebye inyigisho zitandukanye ku bijyanye n'itorero, umuntu wenda utarazikurikiye yazazibona kuri platform za Great Joy. Ariko uyu munsi tugiye kureba uburyo itorero rinezeza Imana cyangwa se uburyo itorero rirakaza Imana. Ndi gukomeza ngarura ijambo ngo itorero, ariko ndagira ngo mu bari kumva iyi nyigisho hatagira ugira ngo itorero ndimo mvuga n'iyo nzu nyine iriho umusaraba hejuru cyangwa se ihuriro ry'abantu baje gusenga gusa. Oya, ntabwo ihuriro ry'abantu baje gusenga bose baba ari itorero, ahubwo itorero ni abera bateraniye hamwe, ndetse abo ni nabo bakwiriye kuba bagize itorero ry'agace. Mu gika ari cya 26 mu mahame y'ukwemera, kampa basomereho gatoya, igika cya 26 kivuga ku itorero mu mahame y'ukwemera abakristo bavuguruye, paragrafe yaho ya kabiri iravuga ngo abantu bose mu isi bahamya kwizera k'ubutumwa bwiza no kumvira Imana binyuze muri Kristo muri bwo, badasenyesha urufatiro rw'ukwemera kwabo ubuyobe cyangwa ubuzima budatunganye, bashobora kwitwa abera kandi ni abera bagaragara, kandi ni nabo bagomba kuba bagize amatorero runaka y'uduce. Hano nyine baba bari kugaragaza ko itorero ni ihuriro ry'abera bateraniye hamwe, itorero ry'agace, ndetse bagenda bakora cyangwa se bagira babaho imibereho Bibiliya ivuga, yaba mu buryo bayoborwa, yaba mu migendere yabo, mu bikorwa byabo n'ibindi bitandukanye byose byabera muri bo, bikaba koko atari ibihimbano by'abantu. Ni ukuvuga ngo ntabwo icy'ingenzi ari uko baba ari abera bateranye ngo birangirire aho ku byo Bibiliya ivuga bumvire ko itorero burya ari abera bahuriye hamwe, ngo ibindi nibirangira byo babihimbe. Oya, ahubwo ni uko n'ibindi byose iri torero rikwiriye guhora rishishikajwe rwose no kunezeza umwami mu buryo we ubwe yahishuye. Ari nayo mpamvu ngira ngo uyu munsi tuze kwiga ni gute itorero rinezeza Imana cyangwa se rikayirakaza.
ni gute ryo offending imana kandi gute riyesha icyubahiro. Kunezeza imana ni ikintu tubona abantu benshi bumva mu buryo budakwiriye. Aha twabona ibice bibiri by'abantu mu isi ku kijyanye no kunezeza imana. Ubwo se ni bibiri ra ni bitatu. Hariho abantu babaye mu isi bashishikaje kwinezeza ndetse rwose ibyo by'imana badashaka kubibwirwa. Aho niho ujya usanga nk'umuntu ari kuvuga ngo ni gute njyewe nkuha amafaranga warangiza ugashima imana wazagiye ni njyewe ugomba gushima imana se yagize ite nyine. Icyo ni igice cy'abantu babaye mu isi nk'aho bo ubwabo ari bo mana, bityo n'ibintu bakora bihora bizenguruka kuri bo ubwabo gusa kugira ngo bo ubwabo binezeze. Iby'ibindi bintu ngo imana ni iki, ibyo ntibibareba, abo ntibubaha imana. Ndetse bashobora kuba nabo ubwabo babizi yuko batayubaha ndetse baranzuye ko icyo kintu rwose kitabareba. Urugero wenda nabaha ni Kristo yigeze guca umugani, nigeze kuwuvugaho, w'umuntu ngo wari umucamanza mubi. Iyo yajyaga kwivuga yivugaga gute? Yaravuga ngo nubwo ngo ntubahe imana kandi sinite no kubaha. Nyine yari umuntu wiyizi nawe ubwe ko atubaha imana kandi utita ku bantu. Ariko usibye abo hari n'ikindi gice cy'abantu bibwira yuko noneho banezeza imana, nyamara mu by'ukuri ukuri guhari ari uko batanezeza imana ahubwo bo ubwabo binezeza. Mu buryo bwo kwishuka, aho umuntu akora ibyo kwinezeza we ubwe maze akibeshya ko ubwo umutima we wanezerewe ubwo imana nayo yanezerewe. Wenda nabaha urugero rw'uburyo usanga hari abantu bari nko kubyina imbyino runaka bakunda, maze uko babyina amarangamutima yabo akazamuka, ibyishimo bikazamuka, bakavuga ati ariko uyu munsi twanejeje imana, sibyo? Yewe umwe muri bo akaba yanahaguruka akavuga ati Imana irambwiye ngirebye imbyino zanyu ukuntu muri kuyitambira none ibahaye ubugingo. Ariko koko ntibaba babeshya, baba banejeje Imana ariko itari yo mu byanditswe byera. Iyo Mana nyine iba yanezerewe nyine mwahura wayibona iri kubira ibyuya nyuma yo kubyina iyo mbyino. Rero usibye aba ubwo tubonye ibice bibiri, hari abanezeza Imana nako abatitaye no kubyo kunezeza Imana bitareba, hari noneho n'abazi ko bari kunezeza Imana nyamara mu by'ukuri bo ubwabo ari ukwinezeza bakagira ngo banejeje Imana. Hanyuma hakaba rero n'abanezeza Imana mu buryo Bibiliya ivuga, ari yo mpamvu nyine ngo tuza kwiga nyine iki kintu. Nk'uko tubona rwose ibyanditswe byera bikomeza kwerekana yuko abera bakwiriye kuba ari abantu bakora byose kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro cyangwa se ihimbazwe. Abatesalonike ba mbere igice cya kane umurongo wa mbere, Abatesalonike ba mbere kane rimwe, harabona nuko bene data turabinginga tubahugurira mu mwami Yesu kugira ngo nk'uko mwabibwiwe natwe uko mukwiriye kugenda no kunezeza Imana muba ariko mugenda ndetse murushaho. Nuvuga ngo Pawulo iyo arimo yivuga abwira Abatesalonike ko kimwe mu byo yababwiye mu byo yabigishije ni uko bagomba kugenda banezeza Imana cyangwa se bakora ibyo Imana yishimira. Ibi ndetse bikaba ari nabyo ntego y'ibyo Pawulo yabigishaga, byari bifite intego yo kuba iri torero ryaba itorero rinezeza Imana. Rero ndagira tuza kwibaza nyine bino bibazo, ni gute torero ryanezeza Imana? Ni gute se n'iryari rirakaza ubundi? Aha ngaha wenda ushobora kumva turi kwibaza ngo itorero ni gute ryanezeza Imana, ugatuvuga atapo ubwo ni great joy, sibyo? Hari ibintu uyu munsi twize ibintu bireba Great Joy, ariko Great Joy igizwe nanjye nawe gutyo.
nyine kuba njyewe ntari faithful cyangwa se ntari kumvira ibi bintu ku giti cyanjye birumvikana nyine uko ibyo ngibyo byose biri buze kwimpanga k'itorero ritarimo gukora uwo murimo itari kugenda nyine ryumvira imana bavandimwe nyine icyo nifuza ni uko mu kwiga iyi nyigisho imana yakongera kuduha kugira umutima uhuye n'intego imwe nk'itorero ry'agace buri muntu ku giti cye akagira umwete rwose wo kugenda anezeza imana muri byose maze tugahurira hamwe duterana iryo shyaka ndetse dufatanya rwose mu buryo bwose imana iduha mu byanditswe byera kugira ngo tuyinezeze nk'uko ari byo bidukwiriye nk'umubiri umwe wa kristo ugizwe n'ingingo nyinshi ariko zose zihuriza hamwe kugira ngo zuzuze icyo kristo azitegeka ni gute rero itorero inezeza imana mu gusubiza kino kibazo ntabwo ndibuze kuvuga ngo ni gute rinezeza imana ngo noneho nyuma nzo kongera gutangira ndebe ngo ni gute rirakaza imana ibintu turibuze kurebaho iyo itorero iyo ryakoze gutya rinezeza imana iyo ryirengagije ibyo ryizanira umujinya w'imana niyo mpamvu nyawe tuze kureba nyine uburyo cyasinzira bicamo kugira ngo itorero rinezeze imana ikintu cya mbere rero itorero ryitaho mu kunezeza imana ni uko itorero rinezeza imana binyuze mu buryo icya mbere rinezeza imana binyuze mu buryo bwo gushyira imbere no guharanira icyubahiro cy'imana cyangwa se gushyira imbere guhesha imana icyubahiro niyo ntego y'itorero Abakorinto ba mbere 10:31 Pawulo abwira ab'i Korinto akababwira ngo namwe iyo murya cyangwa munywa cyangwa mukora ikindi kintu cyose mujye mukorera byose guhimbaza imana cyangwa se mukore buri kintu cyose for the glory of God kubw'icyubahiro cy'imana ababwira ko rwose buri kimwe cyose bakora bakwiriye kugikora ngo baheshe imana icyubahiro nyamara ntago ari uko aba bantu bicara ngo bahimbe ibyo bakora bahimbe n'uburyo bikorwamo ngo nibarangiza basigeho akantu inyuma ko kuvuga ngo twabikoze ngo kubw'icyubahiro cy'imana kera hari idini najyaga njyamo bajyaga bagera igihe cyo gucuruza nyine nk'uko nk'uko twateranye tukiga ibyanditswe vuba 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 kugira ngo tuze gusigaza wenda isaha yo gucuruza niba hari uwazanye inkweto niba hari uwazanye imyenda niba hari uwazanye imyase ibyo byose maze umuntu agahaguruka ati kubw'umurimo w'imana babyita ngo ni isoko ry'umugisha nyine bakabireboringa ko cyangwa se bakabiha izina ry'uko ngo ari ugukora ngo guhahira ngo mu isoko ry'umugisha ntabwo abera kunezeza imana kwabo ari uko bicara ngo baterure ibintu bishakiye ngo babyite ko bari kubikorera kunezeza imana yewe biranashoboka rwose ko umuntu yabikora yumva ngo ari kunezeza imana ariko mu by'ukuri bihabanye n'ukuri wenda nabaha urugero ni bene data bishobora kuba byarabayeho benshi bumvise ubutumwa bwiza bakaguma mu madini si byo bakaba bazi ko bibiliya ivuga ko umuntu akwiriye gutanga adahatwa maze abo bavandimwe bagahaguruka ngo bagiye gutanga ngo gutanga ibyo batunze bagakora mu mufuka bakigira imbere mu idini ryigisha ikinyoma yuko agakiza ubuntu ari ubuyobe bagakora mu mufuka bagakuramo amafaranga bakayashyira mu giseke bakajya kwiyicarira baba yatanganye umutima ukunze bakayashyira mu mufuka w'umwigisha w'ibinyoma kugira ngo mu kundi kwezi ukurikiye azabone umushahara abashe kongera kuza imbere abwira abantu ko ijuru burya rikorerwa maze uwo watanze cyo agataha anezerewe ngo yahaye imana ariko imana ntabwo igira konti muri banki ya satani oya rero icyubahiro cy'imana ntago imana
nyina kuba wakoze ibintu n'umutima ukubwira kuri guhesha Imana icyubahiro bisobanuye ko wayihesheje icyubahiro, ahubwo ni uko wabikoze mu buryo Imana ishaka ndetse mu nzira zose zisobanurwa nyine n'uko ijambo ry'Imana ribigaragaza. Bavandimwe, turi mu gihe abantu bashishikajwe no guharanira kwinezeza cyangwa se kwiyubaha, ku buryo rwose ushobora gusanga ibyo abantu bakora hanze byinshi by'amafuti hari umuntu utabikora, maze natwe twajya tumubwira tuvuga ati ariko yubaha Imana, kumbe yubaha umuryango we, we ubwe ariyubaha cyangwa se yubaha n'akazi ke. Bitabaye ibyo ubundi bihaye yagakwiriye kuba ari gukora ibisa nk'iby'abandi bose. Turi mu gihe abantu bashishikajwe n'icyubahiro, kwinezeza bo ubwabo, ndetse mu rusengero imibereho y'abiyita abakristo ihora izenguruka ku muntu ku buryo yashyirwa hejuru, ku buryo nawe yakwicara mu mwanya umwe n'Imana, ariko tubona rwose Imana ari ikwiriye icyubahiro yihariye yo ubwayo yonyine. Ndetse rwose itorero rikwiriye guhora riharanira guhesha Imana icyubahiro muri byose. Icyubahiro cy'Imana ntabwo ari bya bindi twajyaga dukora ngo nimugire murambure ibiganza ngo tuyizamurire icyubahiro, ntabwo ari ibyo ngibyo, ntabwo ari ukuzamura ibiganza hejuru, ntabwo ari walkout isuka Imana ihabwa icyubahiro, ahubwo ni ugukora byose tubikorera Imana, bityo tukabikora tutagamije kunezeza abantu baguye, ahubwo tugamije ko dukora ibintu nk'uko umuremyi yategetse tukaba ari duhesha icyubahiro. Ariko ushobora guhita wibaza ute se ubwo ibyo ntise byaba bivuze yuko noneho ubwo tunezeza Imana rero cyangwa se duhesha Imana icyubahiro igihe twarakaje abantu? Ariko si byo, ahubwo Imana mu buntu bwayo igishima yuko ibyo twakoze byo kuyumvira natwe abantu baguye tubikuramo umunezero igihe koko twahindukiriye Kristo. Ariko ntabwo nyine intego yabyo ari uko turi bugende ngo dushake ibitunezeza, kuko hari naho Imana izakenera yuko imibiri yacu ibabara kugira ngo yihabwe icyubahiro. Mu Baroma igice cya mbere umurongo wa 21, haravuga ngo kuko ubwo bamenye Imana batayubahirije nk'Imana habe no kuyishima, ahubwo bahinduka bibwira ibitagira umumaro, maze imitima yabo y'ibiri marima icura umwijima. Aha Pawulo bari kuvuga ku bantu bumvise cyangwa se bamenye Imana nyamara ntibibatere kuyihesha kuyubaha nk'umuremyi ngo habe no kuyishima. Niba ngo kuba Imana ari Imana, kuba Imana ari umuremyi, ibyo ni ibintu bihita bishyiraho rwose ihame ko ibyaremwe bikwiriye kubaho byubahisha ndetse byubaha uwo muremyi. Ndetse rwose nta muntu ufite urwitwazo yuko atamenye ko Imana ari umuremyi, kuko ibyanditswe byera bigaragaza ko nguhereye ku kuremwa ku isi Imana yahishuriye abantu ngo ubumana bwayo ngo n'ibitagaragara byayo ngo biragaragara neza, yabishuye neza uhereye ku kuremwa ku isi, ku buryo ibyo dukeneye ngo twubahe Imana buri muntu wese yarabibonye birahagije, ku buryo no kuba twicaye ahangaha ukaba umbona nyine utarandemye nanjye nkaba nkubona ntarakore, ibyo byagakwiriye kudutera twese kubaha iyo Mana yaremye umuntu umeze atyo ke tutabasha kurema. Hari mu Baroma igice cya mbere nyine umwumve nyine uburyo bino bintu bitangaje, aravuga ngo kuko ibitaboneka mbere kuri 20 19 ngo kuko bigaragara ko bazi Imana, Imana ikaba ari yo ubwabo ubwayo yabahishuriye ubwo bwenge, kuko ibitaboneka byayo ari byo bubasha bwayo buhoraho n'ubumana bwayo bigaragara neza uhereye ku kuremwa ku isi, bigaragazwa n'ibyo yaremye kugira ngo batagira icyo kwireguza. Niba uhereye ku kuremwa ku isi, ibihamya bihamiriza abantu yuko Imana iriho ndetse ari Imana birahari, ndetse ngo bigaragarira abantu bikabagaragarira neza.
nk'ubu iriya ntebe kuri iteretse wicaye ahangaha nicaye, ntabwo wapfa kumenya ibara ryayo niba ari umukara, niba ari shokora. Nyine urabona ntiwakwanzura ko ari umukara, kuko ndabona atariwo neza kubera urumuri ariko ruri kuva hanze. Nyine ibi bintu ngo bigaragaza ko Imana ari Imana, byo ntabwo ari uko bimeze, ngo bigaragara neza, ngo Imana yabigize clear, biragaragara neza uhereye ku kuremwa kw'isi. Rero mu 21 bahita bazanamo iki kintu cy'uko kuba abantu barabimenye ko Imana ari Imana bikwiriye kuba impamvu ihagije yo kubaho bubaha Imana ndetse bayishima nk'umuremyi. Rero itorero ry'Imana ntabwo ryirengagiza uku kuri nk'uko abapagani bagira, ahubwo rigomba guhesha Imana icyubahiro atari mu magambo gusa, ahubwo ryitondera ibyo rikora byose ngo ritabikora mu buryo budahesha Imana ikuzo. Itorero rikwiriye gukora byose ribikoreye umuremyi ndetse rikishimira ko rigenda nk'uko Imana iritegeka. Benshi bajya bibeshya ko icyubahiro cy'Imana cyangwa se kunezeza Imana ari uko amarangamutima yawe yazamutse, ukumva mu muhano mu mutima nyine harimo ibintu. Oya, ntabwo ari ukwiyumvamo amarangamutima, ndetse rwose si ukwinezeza wowe ubwawe ukibwira ko wanejeje Imana. Oya, kunezeza Imana ni ugukora ibyo ishaka nk'uko ibishaka, kandi ari yo ukorera unezerewe, kuko niyo Mana yihariye ikuzo, niyo yihariye icyubahiro, niyo yihariye kumvirwa na bose, ndetse no navuga nko gucibwa bugufi na bose, kubera yuko ariyo iri hejuru y'ubutware bwose, yaba mu ijuru ndetse no mu isi. Ibi Imana yaherekeye ibishimangira no mu mategeko yayo aho ibuza abantu kugira izindi mana mu maso yayo, ndetse inababuza no kugira n'ibishushanyo by'Imana. Kubera iki? Kugira ngo aba bantu bahore bashishikariye rwose kumvira iyi Mana no kuyihesha icyubahiro yonyine, nawe bagabanye icyubahiro kuko ari icyayo yonyine ndetse ari igikwiriye gusa. Itorero rinezeza Imana rihora ryifuza rwose yuko izina ry'Imana ryubahwa, rihora ryifuza yuko iby'Imana ishaka ari byo bikorwa mu isi, rihora ryifuza yuko amahanga yose yagenda yumvira Imana uko bukeye n'uko bwije. Muri Timoteyo wa mbere 1:17 haravuga ngo umwami nyir'ibihe byose udapfa kandi utaboneka ari we Mana imwe yonyine ihimbazwe kandi icyubahiro kibe icy'iteka ryose. Amen. Igihe cyose itorero ryirengagije guhesha Imana icyubahiro rigahunga iyo nshingano, rigahugira mu kwinezeza, kunezeza abantu, kubaha ubundi butware bwo mu isi kurusha uko ryubaha Imana, kurinda imibiri yaryo y'abarigize kurusha uko ryumvira ijambo ry'Imana, n'ibindi bintu bitandukanye, itorero riba riri kwizanira rwose kurakaza Imana ndetse birizanira nk'ibihano cyangwa se judgment imbere y'Imana. Rero itorero rikwiriye rwose guhora rifite umwete wo gukora buri kintu cyose kugira ngo Imana ibe ari ihabwa icyubahiro. Ibi rero nk'uko nabivuze ntabwo ari uko ngo guretije n'ibyicare ngo nyine sinzi waba uri gutekereza ku bundi gureti joyi yaba ari kuvuga ari igiki, yari bwicare hariya nyine ihite yubaha Imana. Oya, nuko njyewe ubwanjye buri kintu cyose nkora, Pawulo ari kubivuga yavuze ngo mwaba murya, muvuga ngo itorero rinezeza Imana ntabwo kurya ari ugupfa gushyira mu nda gusa, rinywa ntabwo kunywa ari ugupfa gushyira mu nda gusa, ryambara ntabwo ari ugupfa kugira kwambara gusa ibyo ubonye, ntabwo ari ugupfa kujya aho ubonye, ntabwo ari ugupfa kuvuga ibyo ubonye, si ugupfa gushyingiranwa n'uwo ubonye, si ugupfa oya, ahubwo ni ukureba byose niba koko bihesha Imana icyubahiro, niba bitarwanya inzira Imana iyoboramo abo yaremye, niba bitarwanya umurongo nyakuri Imana ihishura mu byanditswe byera. Igihe cyose rero itorero ryirengagije ibyo riba ririmo
di casa imana. Icya kabiri, itorero rinezeza Imana binyuze mu kumva no kwemera kuyoborwa n'ijambo ry'Imana. Bavandimwe, iki ni ikintu gikwiye kuranga itorero rya Kristo. Ahari wenda twebwe dushobora kwicara tukavuga ati ariko twebwe iki cyo turagifite, ikimenyimenyi ntitwize samoni ebyiri se zose zijya kugira isaha? Oya, cyo turagifite. Ngewe njya mbyuka mu gitondo ngasoma Bibiliya, nanjye njya nkora devotion z'isaha. Oya, ndagira ngo muze kumva nyine itorero riha agaciro rikayoborwa n'ukuri kw'Imana cyangwa se ijambo ryayo uburyo rikwiriye kuba rimeze. Nuko ibyanditswe byera Imana yabitanze nk'ishingiro ry'ubuzima bwose bw'itorero, ku buryo kugira ngo umuntu yizere abaranwe n'abandi bizera, ibyo yizera bikura mu ijambo ry'Imana. Ndetse kugira ngo umuntu akore kugira ngo umuntu abashe gukora rwose ibyo Imana imuhamagarira, ibyo ngibyo nabyo ntago abihimba, ahubwo abikura mu ijambo ry'Imana. Josh Buis arimo arigisha yaravuze ngo yarimo yigisha inyigisho muri inyigisho yari yayise Reforming the Pulpit. Yaravuze ngo when preaching of the word leaves the church, Christ lives with it. Ugerageje kubishyira mu Kinyarwanda, yavuze ngo igihe mu itorero batakiri kwigisha ijambo ry'Imana, Kristo n'ubundi nawe agendera rimwe n'iryo jambo ryavuye muri iryo torero, ku buryo rwose itorero rikwiriye kwita kuri iki kintu rigashishikarira guhora ryiga, ariko atari ukwiga gusa, ahubwo ribaho n'ibyo ijambo ry'Imana rivuga. Timoteyo wa kabiri gatatu cumi na gatanu haravuga ngo kandi uzi ko uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bibasha kukumenyesha ubwenge bwo kukuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Kristo Yesu. Muri mirongo cumi na gatanu Pawulo yibutsa Timoteyo yuko uhereye mu buto bwe yamenyaga ubwenge bwo kwiga ibyanditswe byera, ndetse ibi byanditswe byera ni nabyo yabashije kumenyeramo agakiza ngo gaheshwa no kwizera Kristo. Ntabwo agakiza umuntu aryama ngo arote ngo aba aryamye ngo abone ngo umuntu wambaye ikanzu y'umweru ngo azamubwire ngo rero ngo mwana wanjye ndagukijije. Oya, ako ntabwo ariko. Ahubwo guhereye mu buto bwa Timoteyo yamenyaga ibyanditswe byera bibasha kumumenyesha ubwenge umuzanira agakiza gaheshwa no kwizera Yesu Kristo. Nubwo ibyanditswe byera byaramubwiraga ngo dore ngaka agakiza kariko, ni uko wizera Kristo. Cumi na gatandatu ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumweza no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya no kumuhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu w'Imana aba ashyitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Ntabwo Imana yahumetse ibi byanditswe byera kugira ngo umuntu w'Imana aba afite agenda n'amakarine menshi arimo ibyanditswe byera n'imirimo myiza yose. Oya, ni ukugira ngo ahubwo umuntu w'Imana aba afite ngo ibimukwiriye byose, nta rundi rwitwazo. Ntakeneye umuntu uza kumutera ubwoba ngo w'umuhanuzi, ntakeneye n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo kugira ngo akore imirimo myiza. Kugira ngo aba ashyitse rwose afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Dore ngiki iki byanditswe byera Imana yabihereye itorero, ntabwo ari ukugira ngo birangirire mu bumenyi, ahubwo ni ukugira ngo birangirire mu mirimo, imirimo myiza yose. Itorero igihe cyose ryirengagije iki kintu, niba muri kubyumva, niho kuvuga ngo urashaka kumenya imirimo myiza yose urayisanga mu byanditswe byera. Ubwo niba rero imirimo myiza yose utari bujye kuyishaka mu byanditswe byera ngo uyikore, bisobanuye ko ugiye gukora imibi yose. Wowe aho ugiye ku mibi niyo urimo ushyiraho umwete rwose,
ariko imyiza yose imana yishuye mu byanditswe kera. Ikiraro ni ikintu tubona imana yagiye ishimangira uhereye kera mu buryo bukomeye, ku buryo ijya no gushyiraho abakuru b'itorero abakwiriye kuba imbere y'abandi mu kugenda bakurikira Kristo, abo imana yashinze intama zayo. Kimwe mu byo bakwiriye kuba bafite cyangwa bujuje ni uko ari abantu ngo babasha gukomeza neza ijambo ry'Imana. Tito igice cya mbere umurongo wa cyenda haravuga ngo kandi ukomeza ijambo ryo kwizerwa nk'uko yaryigishijwe. Uwo ni umwepiskopi wabo bari kuvuga cyangwa se umukuru w'itorero, kugira ngo abone uko ahuguza abantu inyigisho nzima. Itorero ry'ukuri rifite abakuru b'itorero bo mu byanditswe byera, ndetse bahuguza itorero inyigisho nzima. Ntabwo ari bya bindi ngo ariko nubwo atabivuga neza ngo njya numva ngo nese si muri Bibiliya aba yasomye ngo nyine ngo yego ngo pasiteri ngo ntabyo azi ngo ariko ngiye babaze ngo gusoma ngahantu ngo tugiye ngo bagiye kwigisha ngo njye ngo mpita ntangira ngo kuyisobanurira ngo nkafata umwanya ngo nkawiga. Oyo baravuga ngo agomba kuba ahuguza abantu inyigisho nzima, ntabwo azibahereza ngo bihugure, abahuguza inyigisho nzima. Impamvu rero ni iyi ngo kuko hariho benshi b'ibigande n'abashukanyi cyane cyane mu bakebwe bavuga ibitagira umumaro, bakwiriye kuzibwa iminwa kuko hariho imiryango y'abantu bubika bakayimaraho bigishiriza ibidakwiriye kugira ngo babone indamu mbi. Niba Imana iki kintu cyitayeho cy'uko itorero riba rishoreye imizi mu byanditswe byera ku kigero cy'uko n'abariyobora cyangwa se basavinga mu itorero bakwiriye kuba ari abantu bumva ibyanditswe byera babashe kubyigisha, ndetse babashe no gutsinda abagisha impaka ibyanditswe kera bakabaziba iminwa. Nguko rero uko itorero rikwiriye kwiga ibyanditswe byera, yaba umuntu ku giti cye, yaba mu materaniro, yaba n'ubundi buryo bwose, itorero rikwiriye guhora rishishikajwe no kwibaza ngo ese koko ijambo ry'Imana rivuga iki? Usibye kwiga ibyanditswe byera, itorero rigomba no kubyumvira rikora ibyo ritegeka, atari ukumva ijambo gusa ryisuka. Bavandimwe, igihe itorero ritandukiriye inyigisho nzima ryizanira urubanza imbere y'Imana, kuko ntiriba riri kubaho mu buryo ryagenewe n'Imana, ntiriba riri gukora imirimo myiza nk'uko Imana ivuga, kuko ntayo ntiriyizinye. Kwiyegurira ibyanditswe byera ni inkingi, kuko ari byo bigena indi mibereho y'itorero, yaba buri muntu ku giti cye ndetse n'ihuriro ryabo bose. Kwigisha ibyanditswe byera si ukuganiriza abantu gusa cyangwa kubungura ubumenyi, ahubwo ni ukubereka ubuzima nk'uko biri mu byanditswe byera, ndetse no kubahamagarira kububaho nk'uko bahamagarwa n'ijambo ry'Imana. Ibi bavandimwe, tubona itorero rya mbere ryarabyitagaho, rigahora ngo bahoraga ngo bashishikajwe no kwiga ibyo no bashishikajwe n'iby'intumwa zigishaga. Ndetse rwose n'abakurikiyeho bagiye bagira umwete wo kwiga iri jambo no kuryumvira. Igihe ijambo ryirengagijwe mu mateka y'itorero niho haje ubuyobe buhambaye, ndetse n'ibyitwaga itorero bisigara ku mazina gusa. Kwigira hamwe ibyanditswe byera rero bavandimwe, tubona ari uburyo bw'ubuntu Imana yahaye itorero, ndetse nibwo buryo tubonamo agakiza, nibwo tumenyeramo imibereho ikwiye ngo twayibonye. Kubyirengagiza rero ni ugusenya itorero. Josh Bruce yaravuze ngo every other ministry in the life of the church is connected to the pulpit. It must be a hub of the church's life. Everything else rises or falls with the health and strength and heat of the pulpit. The singing is connected to the pulpit. Children's ministry is connected to the pulpit. Youth ministry is connected to the pulpit. Everything in the life of the church, there is no non-ministry in the life of the church that is not connected to the pulpit. I don't care if it's a parking lot ministry with the man standing with an umbrella to welcome people into the church on the Lord's day when it's raining. Everything in the life of the church
it's connected to the pulpit. Hano nyine yemavuga inyigisho zigishirizwa mu itorero buri bintu byose bikorwa mu cyase buri minisi buri muri mose ukorwa mu itorero ushingiye ku nyigisho zigishirizwa mu itorero kuburyo rwose inyigisho zigishwa mu itorero cyangwa se kwiga ibyanditswe byera byagakwiriye kuba nkaho ari yo soko cyangwa moteri y'itorero uko rikwiriye kugenda no kubaho kuko kuririmba bikwiriye gushingira ku byanditswe byera uko abana bitabwaho mu itorero bigashingirwa ku byanditswe byera uko urubyiruko rwitabwaho mu itorero bigashingira ku byanditswe byera nta murimo n'umwe mu itorero yewe kabone nubwo haba ari abagabo bahagarara muri parking bafite imitaka ngo bari gutwikira abantu baje mu materaniro imvura iri kugwa ibyo ngibyo nabyo ntibikwiriye rwose kwirengagiza gushingira ku byanditswe byera byanditswe byera bimeze nk'ifuru ishyushya inzu yose inzu ntishobora gushyuha iyo furu batayicanye bimeze nk'amababa y'indege indege idafite ayo mababa ntiyaguruka cyangwa moteri y'imodoka izimije ubwo imodoka nayo iba izimije ntabwo ubwo nyine ntabwo imodoka yagenda rero niyo mpamvu abizera bakwiriye kwita kuri ibi kuko nibyo bigena uburyo bwo guterana gahunda igenderwaho mu materaniro uko itorero rikwiriye kuyoborwa gusenga kubwiriza ubutumwa bwiza gutanga imibanire na leta urushako n'ibindi byose bikorwa mu itorero aho biva ni mu byanditswe byera rero kwirengagiza ibi ni ukurakaza imana niko ibyanditswe byera nyine itorero iyo ryirengagije ibyanditswe byera riba ryizanira umujinya ni gute itorero ryarakaza imana ku byerekeranye n'iki kintu cyo kwiga ijambo ry'imana no kuryoborwa naryo itorero rirakaza imana igihe ritari kwigisha ukuri nk'uko kuri nimvuga ukuri nk'uko kuri nuko ritigishije ukuri kose uko kumeze rigerageza gushyiramo amazi ngo ritagira abo rikomeretsa rigerageza guhindura ngo kuko ngo kawuca nk'umuco ngo wahinduye ngo ibintu ngo rero ngo ntabwo dukwiriye kubikoresha igihe ririmo rishaka riri kugerageza kwirinda ukuntu ryabangamira umuntu kandi ari mu byaha byiwe igihe itorero ririmo ryigisha ijambo ry'imana ariko rikagerageza kurihatira kuvuga ibihuye n'irari ry'umuntu ariko si ibyo gusa igihe itorero rivuye ku ijambo ry'imana rigatangira kuyoborwa n'ibindi bintu bitandukanye harimo nka filozofi z'isi bavandimwe nyine iki twakibonaho mu bijyanye n'imiyoborerwe y'itorero aho umuntu abona uburyo wenda bayobora mu bijyanye na politiki akagira ngo ibyo nibyo bigiye kuba applied nibyo agiye kujya akoresha no mu miyoborere y'itorero itorero rirakaza imana igihe ritwawe n'imyemerere n'uburezi bw'ibyaha bwuzuye muri iyi si ibyitwa ngo ni siyansi bivuguruza ibyanditswe byera bavandimwe nyine igihe itorero ritari kurwanya ubusambanyi mu rubyiruko rikajya ryicara rituje ngo buriya ngo bari muri adolesanse nk'uko siyanse yavuze bikamera nk'aho ufite imyaka 15 ugiye mu busambanyi nta cyaha bakoze igihe itorero ryicaye rikaba ririmo abagabo bemerera abana babo bakicara bazi yuko burya hari na posibilite y'uko imana yaba itabaho nk'uko Darwin yabivuze n'ibindi bintu ngo ni uko muri iyi si utahaba utagiye mu ishuri ryigisha ibintu nk'ibyo itorero rirakaza imana igihe rivuye ku byanditswe byera rigatwarwa na filozofi z'abantu urugero wenda twabona mu baroma 1:26 haravuga ngo nicyo cyatumye imana ibarekera kurarikira ibyonona ndetse bigeze ubwo abagore babo bakoresha imibiri yabo uburyo bunyuranye n'ubwo yaremewe kandi n'abagabo nuko bareka kugirira abagore ibyo imibiri yabo yaremewe bashyushywa no kurarikirana abagabo bararikira n'abandi bagabo bagirana n'abandi bagabo biteye isoni bituma mu mibiri yabo bagarurirwa ingaruka mbi ikwiriye kuyoba kwabo
bavandimwe itorero igihe cyose rimwe rishaka kugenda nk'uko isi yizeye. Nk'iki kintu turi kubona hano cyo mu isi kira ni ikintu gisanzwe, k'umugabo ashakana n'undi mugabo, umugore agashakana n'undi mugore, ndetse rwose igitorero ritandaje kuri iki kintu ni urugero nyine mfasha, kuko harimo byariho byinshi cyane. Ngo ntago ngo twabakomeretsa ngo nabo ngo nyine bikageraho abantu bicaye nta kuri ku kibaho. Ariko ibyanditswe byera bibwiye Imana yatanze uko itorero rikwiriye kubaho muri areas zose, ibishyira mu ijambo ryayo. Ibyo ni ko kuri, ibindi byose ni ikinyoma. Igihe itorero rishaka kunezeza abantu ikananezeza Imana hagati aho, bigatuma ryirengagiza ukuri kw'icyo Imana yategetse kugira ngo riyoboke izindi nyigisho zipfuye z'abantu, icyo gihe itorero ryizanira umujinya w'Imana. Ndetse igishima kurihana rwose, nk'uko tubona hano mu Baroma, Pawulo ari kuvuga uburyo Imana igihana abantu kuri ibi bintu, ngo igihe nabareka bakirundumurira mu byaha byabo. Iyo nayo ni bumwe mu buryo bwa judgment. Icya gatatu, itorero rinezeza Imana binyuze mu buryo ryitwara ku byaha by'abaririmo. Itorero rigizwe n'abanyabyaha, ariko abanyabyaha bababariwe, abagoswe n'ibishuko byinshi. Nk'uko wa muririmbyi yavuze ngo njya numva amajwi menshi anyinginga ngo iteka ngo muveho. Aba ni bo rwose bari mu itorero, ndetse n'abantu babasha kugwa mu byaha, ku buryo no mu mibereho yacu rwose tubizi ko hari n'igihe twamenya twavuga ngo iki gihe rwose twaguye mu byaha. Ni nayo mpamvu itorero rikwiriye kuba ari uburyo bw'ubufatanye muri uru rugendo rwo kwezwa no gushishikarira gukora ibyiza no kwera nk'uko umucunguzi waba ari muri iri torero yera. Petero wa mbere 1:14, mube nk'abana bumvira, ntimwishushanye n'irari mwagiraga kera mukiri injiji, ahubwo nk'uko wabahamagaye ari uwera, abe ari ko namwe muba abera mu ngeso zanyu, kuko byanditswe ngo muzaba abera kuko ndi uwera. Hano hazamo ibintu bibiri: abantu bakijijwe bategetswe kuba abera, kubera iki? Hano bashyiraho impamvu, usibye impamvu kandi bakanashyiraho ikigero cyo kwera bakwiye kuba bafite. Hano rero mu mirongo 15 haravuga ngo nk'uko uwabahamagaye ari uwera, aba ariko namwe muba abera mu ngeso zanyu zose. Ruvuga ngo uwabahamagaye yera kuri uru rugero, namwe muba ari rwo mweraho. Ariko hepfo agahita avuga ko ngo nk'uko byanditswe ngo muzaba bera kuko ndi uwe. Ruvuga ngo ni iyihe mpamvu yagiye kudutera kwera kuri iyo? Nuko n'uwaduhamagaye burya ari uwera. Hejuru twari twabonye ko kuba Imana ari umuremyi, ibyo byoburije umuntu wese waremye kubaha no guhesha Imana icyubahiro. Aha rero kuba Imana yera nabyo bitegeka abantu bose yaremye, cyane cyane itorero abo yahamagaye, ko nabo bagomba kuba bera, atari ukwera nk'abantu bagenzi babo, ahubwo kwera ku kigero cy'Imana yera. Niyo mpamvu mu itorero Imana yagiye itanga uburyo bw'ubuntu bwo kugira ngo ifashe cyangwa se abizera bakomeze kugenda bezwa koko nk'uko ari cyo bahamagariwe. Ishima guhereza itorero uburyo bwo guhana abakosheje muri byo no gucyaha abagiye mu byaha rigamije kugira ngo bihane, atari ukugira ngo bakomeze kwirunda umurya mu byaha. Bavandimwe, iyo tuvuze uburyo itorero rirwana n'ibyaha muri ryo, ntabwo ibi ngibi bivuze yuko itorero rikwiriye guhora rishakisha ukuntu ryahisha ibyaha biri muri ryo. Oya, ahubwo ni ukuntu ryarwanya. Ni ukuntu ryarwanya ibi byaha ku buryo abaririmo rwose babaho ubuzima bwejejwe ndetse bwumvira Imana. Buri intego ikomeye y'ibi bintu ari ukugira ngo abapagani batari bizera bajye bareba itorero babone nta cyaha rigira. Oya, ahubwo
intego nyamukuru nubwo Pawulo yabwiye abakorinto bya muvandimwe sorry muvano umupagani muri mwe, ariko intego yiwe yari ikomeye kwari ukugira ngo uwo muntu nyine ibyo ngibyo bamukoreye bitume yihanave mu cyaha. Rero Imana igaragaza ubu buryo ko bukwiriye rwose, ndetse itorero rikwiriye kubwitaho, ndetse igihe ryirengagije ibi ryizanira umujinya w'Imana. Matayo 18, 15. Mwene so nakugirira nabi, ugende umumenyeshe icyaha cye mwiherereye, nakumvira uzaba ubonye mwene so, ariko natakumvira umuteze undi cyangwa babiri, ngo ijambo ryose rikomere mu kanwa k'abagabo babiri cyangwa batatu. Kandi niyanga kumvira abo uzabibwira itorero, niyanga kuryumvira naryo azakubeho nk'umupagani cyangwa umukoresha w'ikoro. Nguyu muti Imana yashyizeho. Nubwo abantu bamwe tujya tumenamo amazi tukawangiza rwose, wenda nabaha urugero. Kera nkiba mu cyaro, hari ukuntu twajyaga dutega imbeba. Aho twatega imbeba zabaga nyine ubwo zaratuzengereje, mukibagirwa nko gupfundikira wenda nk'indobo yari irimo amazi, ya zikajya zirya wa muti zigahita zinywa amazi, n'ubundi ntizigire icyo ziba. Ibyo cya kibazo nyine wari gukemura wavunitse umuti wawukoresheje, ariko n'ubundi ntabwo ukemuye ibibazo. Abenshi muri twe rero ni disciplines Imana itanga tujya tuzimenamo amazi, ugasanga mwene data yakoze icyaha, itorero ryamuha ibihano nk'uko ibyanditswe byarabivuga. Aha bakaba bari kumubwira ngo muvandimwe, ngo disi wihangane, ngo mu isi niko bimera. Nko kumubwira nyine warenganye nta kundi wihangane. Ariko ibyo nyine bikamera nko gukomfortinga, guhumuriza umuntu mu cyaha cyiwe, tukamubuza kwihana. Ariko ibyanditswe byera bitugaragariza yuko aba bantu ngiyo babaga bafashe umuntu ari mu cyaha bakamugerageza muri ubu buryo bwose ibyanditswe byera bivuga, ntiyihane ngo bamufataga umupagani cyangwa umukoresha w'ikoro. Nyamara ibi ntibyabaga bigamije kugira ngo isi ijye ivuga ngo bari abantu banga ubusambanyi, uziko uriya muntu yabigerageje bagahita bamwirukana. Oya, nubwo koko ibyo nabyo bikwiye yuko nyine abisi bamenya ko mu itorero banga ibyaha. Igikomeye cyane ni ukugira ngo uriya muntu icyo itorero rimukoreye kimucira urubanza, ahindukire yihane. Ni inshingano rero ndetse Imana rwose nk'uko yahaye itorero gukora ibi ngibi cyangwa se kurwanya ibyaha muri ryo muri ubu buryo, yaba mu guhana abaririmo bakora ibyaha ndetse no kugendana baterana umwete wo kumvira Imana, bashishikarizanya kugenda bumvira ibyanditswe byera, ibi ngibi binezeza Imana rwose. Ariko igihe byirengagijwe, itorero ryizanira umujinya w'Imana. Ndetse rwose mu byanditswe byera twabonamo urugero mu Bakorinto ba mbere igice cya gatanu. Abakorinto ba mbere igice cya gatanu haravuga ngo inkuru yamamaye hose yuko muri mwe habonetse ubusambanyi ndetse bw'uburyo butaboneka no mu bapagani, umuntu kwenda mukasa, namwe murihimbazaho kubabara, kandi ari byo byari bibakwiriye ngo uwakoze icyo cyaha akurwe muri bo. Hano Pawulo ari kubwira itorero akavuga ati rwose mwagakwiye ahubwo kuba mutewe agahinda n'ibi bintu, ntimwakidunze ngo mwumve muri kunezeza Imana muri kwirengagiza ibyaha by'abari muri mwebwe. Imana yanga ibyaha ku buryo rwose, iyo turebye yagiye itanga ingero z'uburyo igenda irwanya ibyaha mu itorero ryayo mu gice cya gatanu cy'ibyakozwe n'intumwa, tubona Imana yicananiye na Safira ibahoye icyaha cy'uburyarya no kubeshya. Aho mu itorero hari harimo uburyo bwo gutanga, aho umuntu yafataga ibyo atunze akabizana kugira ngo abifashishe abakene, maze Ananiya na Safira bo bumva bagomba gukora ibyo ngibyo nk'uko abandi bari kubikora, ariko
bakabeshya yuko batanze byose nyamara batanze igice nyine bavandimwe nuko icyo ntago icyaha bari bakoze ari ugutanga igice ahubwo icyaha bari bakoze ni ugushaka kugaragara nk'abatanze byose nk'abandi uko basanzwe babikora nyamara bo batanze igice imana irabica imana yanga ibyaha ku buryo ibyanditswe byera bihamya yuko igirakarira ab'itorero ikagenda ibahereza ibihano ku buryo harimo n'abapfurupfu rw'umubiri itorero rero iyo ryirengagije rwose kurwana n'ibyaha by'abari mu itorero ndetse no kubyirinda ryizanira umujinya w'imana icya kane itorero rinezeza imana biciye mu busabane bw'abaririmo ubusanzwe itorero ni umuryango w'abana b'imana ndetse ihuriro ry'intore zayo bavandimwe birenze andi masano yose twabona hano mu isi ni abantu bahujwe n'umurunga w'urukundo rivoma kuri kristo warikunze bihambaye akitangira ababera ubwo bari bakira abanyabyaha kugira ngo bagirwe abera ibi rero bitera abaririmo gukundana ndetse no gukunda imana tubona kristo yaragiye rwose abishimangira ibi akagaragaza ko ikintu ari cyo kiranga abigishwa ni uko bakundana iki ni cyo bazabamenyeraho muri Mateyo 22 37 haravuga ngo nawe aramusubiza ati ukundisha uwiteka imana yawe n'umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose iryo ni ryo tegeko rikomeye ry'imbere n'irya kabiri rihwanye naryo ngiri ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda birishimangira rwose ko usibye ko dukwiriye gukunda imana ariko dufite n'inshingano yo gukundana hagati muri twe ndetse rwose ngo utakunda mwene se ntiyari yamenye imana waracyari mu mwijima na bugingo n'ubu iki gihe cyacu bavandimwe ni igihe umuntu yizera ubutumwa bwiza nk'uko tubivuga cyangwa se avuga ko yizera ubutumwa bwiza maze akumva kubana na bene data n'ibintu bibangamye biteye umujinya binjirira abantu mu buzima n'ibindi bintu nk'ibyo ku kigero cy'uko yicara akajya yumva we yikundira abapagani niho hantu njya nkumva ndatuje ariko icyo ni igihamya cy'uko udakizwa birigaragaza ko umutima utarimo urukundo uba utizera Pawulo yandikira Abaroma ababwira rwose uburyo urukundo ari ingenzi mu itorero ariko kubivuga n'amagambo biroroshye biroroshye rwose kubibabwira gutya nyamara imana yo ubwayo iri kuvuga urukundo ntabwo ibivuga iby'amagambo gusa ahubwo ni uko uru rukundo rw'abera ntabwo ari uko nca hano nyine mbabwira ngo ndabakunda muri aho mukuwe amahoro mukuya ahubwo ni uko ibyo ngibyo birenga bikagera no mu mibereho yacu uko tubanye tugashishikarira kwitanaho bigaragarira mu gukenura abakenye muri ryo gusangira ibyabo gucyaha abari mu byaha gutera umwete abari gukora neza ndetse no gufatanya nk'uko ingingo z'umubiri zigirira byakozwe n'umwaka 2024 kugera kuri 2025 bagaragaza ukuntu abera b'itorero rya mbere bagendaga bafashanya basangira ibyaha kubera iki buri wese yabaga yitaye kuri mugenzi we nk'urugingo rwe zaburi 133 indirimbo ya dawidi y'amazamuka dorere erega ni byiza n'iby'igikundiro ko abavandimwe baturana bahuje bimeze nk'amavuta y'igiciro cyinshi yasutswe ku mutwe wa aroni agatemba mu bwanwa bwa aroni agatembera ku misozo y'imyenda ye kandi bimeze nk'ikime cyo kuri herumoni kimurikira ku misozi y'isiyoni kimanukira ku misozi y'isiyoni kuko aho ariho uwiteka yategekeye umugisha ariho ubugingo bw'iteka ryose bavandimwe igitorero ryirengagije ibi ngibi igihe isano riri hagati y'abizera ntacyo rivuze bizanira itorero ibihano by'imana nk'uko tubona itorero ryo muri efeso mu byahishuye igice cya mbere cya kabiri ngo imana yari imiye ibyaha ko izakora igitereko cyayo kitabaza muri ryo ukubera ko ryirengagije urukundo rwaryo rwa mbere ntiryari rigikunda kirisito nk'uko byahoze ndetse ntiryari rigikunda nk'uko byahoze ahari wenda umuntu ashobora kuvuga ati ariko hari abavuga gukunda imana
ariko Bibiliya igaragaza yuko umuntu udakunda mwene se atazi Imana. Uko byagenda kose ntabwo wakunda Imana ngo wirengagize gukunda mwene se. Ubwo ni urugero rw'ahantu tubona Imana ishyiraho ibihano byayo ku itorero kubwo kwirengagiza iki kintu cyo gukundana no kuba mu busabane n'abera bagize itorero. Icyanyuma, itorero rinezeza Imana binyuze mu buryo bwo kuzuza umurimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza. Uretse kubana kw'abera bakundana ndetse bahugurana, tubona ko itorero Imana yashimye ko riguma mu isi rikazenguruka n'abantu batandukanye batizera. Ariko kandi nk'uko ntawakwizera atumvise ubutumwa bwiza, itorero rihabwa inshingano yo kubwiriza ubutumwa bwiza mu bice ririmo ndetse no kujyana ubutumwa bwiza mu bindi bice bitandukanye. Iyi ni inshingano y'abizera. Kristo yabwiye abigishwa be ngo nimugende mu mahanga yose muhindure abantu abigishwa. Ndetse rwose tubona n'igitabo muri Bibiliya kigaruka kuri ibi bintu. Urwandiko rwa gatatu Yohana yanditse. Yandika arimo ashimira mwene data witwa Gayo, wifatanyaga cyangwa se wafatanyaga na bene data bo mu matorero atandukanye, ngo bagendaga bajyana ubutumwa bwiza babubwiriza akabakira. Ndetse rwose urwandiko Yohana rusoza ari babwira abantu ngo ntimukigane ikibi. Icyo kibi yavugaga ni uburyo uwitwa Diotrefe atari yitahuye kuri ibyo ngibyo, ahubwo n'ababikoraga yabarenganyaga akabaca mu itorero. Itorero rikwiye gushishikarira guhamiriza bose ubutumwa bwiza bwa Kristo. Igihe itorero ryirengagije bavandimwe riba rigandiye ubutware bw'Imana, ndetse rwose riba rinini no kugambanira generations zagombaga kumva cyangwa se gukomeza zigerwaho n'ubu butumwa bwiza. Niyo mpamvu igihe cyose itorero ritari kujyana cyangwa se gukora uyu murimo wo kubwira ubutumwa bwiza ab'isi, iri torero riba riri mu isi ryirengagiza imwe mu nshingano Imana yarisigiye. Bityo ntiyashimye kurikura mu isi kugeza igihe hazazira, kuko ryari rifite inshingano ngo yarihaye umurimo wo kuyunga wo kumwunga n'abandi. Soza rero bavandimwe, itorero ry'Imana dusaba umwami aduhe kwihana rwose aho tutamunezezaga, ndetse aho twumviraga ibyanditswe turusheho kugira umwete. Nkuko twabibonye mu buryo buri practical cyangwa se mu mibereho yacu, dukwiriye guharanira yuko duhesha Imana icyubahiro mu byo dukora byose. Dukwiriye rwose nanone guharanira kuyoborwa n'ibyanditswe byera. Nongere nyishimangire, ntabwo ndi kuvuga ngo dukwiriye guharanira gusoma no kwiga ibyanditswe byera, ahubwo ni ukuyoborwa nabyo. Imana ntabwo yabiduhaye ngo tube turi abantu babasha gutsinda impaka gusa, ahubwo turi abantu babaho nk'uko ibyanditswe byera bivuga. Ikindi bavandimwe, dukwiriye guharanira kwanga ibyaha no kwezwa muri byose duterana umwete wo kumvira Kristo waducunguye. Cya gatatu, dukwiriye gushishikarira gukundana, gufashanya atari mu by'isi gusa, ahubwo no mu kugenda twumvira ibyanditswe byera kugeza ubwo Kristo azaza kudutwara. Ikindi, dukwiriye rwose gushishikarira guhamiriza ubutumwa bwiza abatari babumenye. Ibi rero bihera ku muntu ku giti cye agahora yinginga umwami ngo abimugwirize mu buzima bw'uko bukeye n'uko bwije. Ariko kandi nk'itorero natwe duhora dusabirana tunabanaho accountable, dufatanya duterana umwete kugira ngo tugende duhesha Imana icyubahiro kuko ariyo yatwiremeye ndetse ariyo yatwicunguriye.